Ese Pasi, ugiye mu biki? Ibyo turi kuvuga ntabwo wowe bikureba. Pasi, ugiye mu biki? Ibi ni byo Bisa biboshye. nkaho unciriye kuteri kubera iki? Ubu ibintu byose twavuze ntabwo wari Ibyo uri ntabwo hano. bindeba, ibyo ni ibyawe. Ntabwo bikureba, uri mu Ibyo isi ya ntabwo wenyine. bindeba, ngomba kwimenyera ibyanjye. Nkaho urancira kuteri, hari izo wanguriye. Ariko kuki udahinduka? Pasi, Mpindure mwana muri wanjye. iki? Pasi, Pasi, imfura yanjye. Buri munsi duhora tukubwira, duhora Pasi. tubatekerereza, ariko ibyo tuvuga muri runo Ibyo ntabwo ntibikureba. bindeba, ibyo ntabwo bindeba, muzajye Mwana wanjye, mumbabarira. waretse kumbabaza ukagira Mwese hano inama. muranyaga. Koko nzagirira. Ese ko nari nzi yuko ibyo twaganirije abana byabagiriye umumaro? Papa, nakumva ntagize ni ukuri. Ibi bintu ejo bundi Nabimuganirije, twari teta, twabiganiriye. sinabibaganirije cya gihe muri kumwe? Hari umunsi ntababwira. Ariko yari yarahindutse, sinzi ukuntu byagenze. Buriya afite ibintu bya stress afitemo, na uko yari ameze. Ese wowe iyo muganiriye nka mukuru we wakubwira ngo iki, cyangwa nka murumuna we umubwira ngo iki? Mwebwe umubwiye arambwira ngo ntabwo muruta, ngo ntihajye mugira inama. Njyewe naramwihoreye. Wagiye ubyibuze se ubibwira mama wawe, babimubwiye, cyangwa nawe uragenda ugaceceka mwese mukamwihorera? Ariko mama twaramuganirije, mubazi, twaramuganirije, ariko ntabwo sinzi ibye. Mama Pasi, iki kibazo gishakira igisubizo, kuko buri munsi mpora mpangayitse ku kibazo cy'aba Nabibonye. bana. Papa, teta, nabibonye. Reka nigende, no ku kazi barimo kumpamagara, ariko nsanga iki kibazo mwagikemuye. Ntabwo nabishobora, ntabwo nabibona. Anytime we broken my heart, we lose life. That smile we had before me. But look me turn something. I miss you more than life. Mercy is a song that explores the pain of one-sided love in a real love. Ah, ah. It captures the pain of feeling unloved and the hope for their partner to return and love them fully. Through love, Soccer of Die seeks to inspire listeners to embrace their emotions and express themselves openly, free from the fear of judgment. Ooh, ooh, ooh. Anytime we broken my heart, we lose life. That smile we had before me. Ah, sad girl die. I'm so happy for you. Pretty moving situation. Love is like medicine, but it does not work when the heart is being broken. None se kuri njyewe muri ibi ushatse kumbwira yuko ari Brenda mwavugana? Brenda cyangwa ifoto? Ni nawe umaze iminsi uvugisha? Ni ahantu batatuzi. Kandi yayindi navuze nicyo. Oya, urakoze, ibyo nabikoze. Uzarya 25 yuzuye. Niteguye kuba papa w'abana. Mbabarira. Mvaho gukunda. Njye si wamfuriye. Iki? Njye wamfuriye. Man, njyewe uyu mupira rero ntabwo uzi ikibazo cyagiye, nimba haraguyeho ibiki, byanze no kuvaho neza. Naje ko ihari washyizemo usigaye. Ntabwo upfunditse nyine nuko byavuye. Umunsi nibwo ugiye kureba wamfuriye. Nyine man. Ok, zanze guhanagura nawe. Ntarebe wumva se. It's being broken. Reba ukuntu wabyibushye. Reba ibitama wabaye cyamataba. Oya, neza njye kuri regime. None ureba ikintu cyatumye uhindutse. Ubonye orbit wari uri kurya ntabwo ari mwiza twari dusanzwe turya, kandi urabizi turya orbit zimeze Mbese kimwe. nari mbizi iyo ntabyo. Mbese usanga si uzi izo dusanzwe turya zimeze kimwe. Ariko niwe None se wayihinduye. byagenze Niwe bite? wayihinduye. Yego, dusanzwe turya iriya wowe wari nabonye kurya inkorora, kandi dusanzwe turya yandi iri mu gisasi cya yera. Ubwo nuko nayishakaga. Nyine nibyo ndi kukubwira, uri guhindura imyitwarire guhanga, ubwo nawe ngiye guhindura imyitwarire. Ubu neza uzahindura iyi. Kubera iki se hoteli? Ntabwo byari byiza. Gukora gusa cyambere cyo gukunda, sibyo? I love you. Shyire "I love you too". Twikomereze tugiye byari bya kera. Mbese sho yiriye nimugoroba, uri kumva? Ego. Ehe, natashye numva arapfuye, numva banutse. Uzi umuntu twari turi kumwe twatahanye, ariko sinzi Wa muntu mwatahanye? Yego, ariko ntabwo nzi ibyabaye. Ego, ku Mana yanjye, nawe urashaka. Nasinze ni ukuri. Ego, ku Mana yanjye, noneho mama wawe ntacyo Umva nawe yakubwiye? utansiga ibintu byinshi. Ntabwo ari byinshi ariko. Ngo? Mama wawe noneho yakugenje gute? Bari mbwira. Uriya mukecuru arahorana umunwa, Mana. Ariko Mana, uriya mutipe mwari kumwe Abakobwa mama ntabyumva, umenye ko ari byanze. Nkora rya tegeko n'iwanyu kandi imyaka Wabonye mfite umva nagutanze. Wa mutipe, Mana, ntuzi ko twari kumwe turi babiri? Nanjye mbaza ngo byangenze gute. Twagiye turamanuka, umutipe neza neza nkajya numva ntabwo namureka, ariko we nyine hari target yari afite, man. Ariko ngewe namwihoreye, nabonye ngewe ntabwo meze nkawe. Umeze nkanjye mu byo amahembe. Aya man, oya, nawe ujya ukabya, nubwo nyine mama wajya avuga ngo ndakoshya rimwe na rimwe nkicecekera, ariko nawe ntabwo uri shyashya mwana, ujya ubimenya se? Eh, nawe wibutse ko nari shyashya. Akabi ni ukugira inshuti nkawe. Ebana mva, ahubwo byihorere, gira ndakubwiye ngo ahubwo gira va tugende, we mugire va twigendere, wowe usigare kwa mama wawe. Utazamubwira nabi nawe. Mpereza akazi. Namubwira nabi si we? Reba umuntu ungana gutya, urumva, ariko yirirwa ategekwa na mama we. Erega ni ngombwa. Ndacyari muto mwa bakobwa mwe. Uracyari muto. Sha, Umva, tugire vuba man, tugende, usiko amasaha dufite yarangiye. Yarangiye, ariko uyu mukobwa ntabwo nzi ibyo arimo. Nanjye numbaze. Mugirire na hano, genda asa neza, umuniganja murebe fresh, ahubwo kurenza Ugiye nijoro. kunangamo pasi? Gutanga mock pass gusa se? Eh. Ahubwo se ukuntu umeze nako gira Mfite ikibazo cy'ibintu uyu mukobwa ari kunsiga nari no Natwe urabona atari kwireba. twiza. Oya, tuvuge ibintu dusubire ibindi. Hey! Ngo mubwire. Ni neza nyine, gusa umugirire n'aha ngaha niko nakubwiye. Hehe. Kugira ngo umuniganje nyine ataza kwirirwa agira Menye ko ibintu njya kureba byinshi. abagabo. Umwicaye usanga bunatubwira man. Si ubona ko akanya ndi kukwereka? Kakandi aya ntabwo nakakwereka, kakandi ndi gukora baracyagezamo, uri kwihuta iki? Ariko kuko nagiye utambwiye ibyo ari byo. Kari akana rero ibyako byo ni urundi rwego. Harya nakweretse foto yako? Wapise ifoto yako nayibona mwana. Foto yako ndayikwereka, nakwereka, bakita Brenda. Bamwita Brenda. Ahubwo kanze mpite ngashyira. Akaza mwana, ariko uyu mwana areba neza kabisa. Emera reba wa mwana rero. Wenda sinavuga ngo ni umunyamutara kuko ari mugufi, ariko n'ubundi ni umunyamutara. Nese ubu mwahuye mute mwana? Wari umugizi kuri nawe. Yewe nijyaniye udustaff, yari umukiriya nyine. Ntabwo twahuriye mu nzu buke, nari ndi mu kazi mushyira udustaff. Ndagenda ngeze nkomanze nyikomanga, mpa ndabonekewe. Umunsi umwe gusa nyine. Ewana yagize gutya gusa. Nahise mbura n'ubwenge, nibagirwa icyari kinzanye. Gusa ngenda mukubita boro ze, amanaka nimero, and then nyuma nza njye nyine ndavuga ati kugira ngo gufatisha ibyana by'i Kigali ntabwo ari ugupfa kugifatisha gutya. Umwana utumiza inkweto z'80,000 ntabwo wamufata byoroshye. Nimba ndavuze ati ni iki, ndagenda mukubita akandi kakifite k'udukweto nabonye, ni kwa ko urabona kuri website yacu iyo usokinze ikintu ukagikunda mpita mbibona. Nawe sinzi ukuntu nagiye ninjije hopa mu mashini ye, mbona bihutarinze. Kandi njye nirebera abagabo bakuze. Kandi wowe ikindi, ibintu byo kuvuga ibintu turi ahangaha turi batatu nyiswe kubwira mama wawe. Ndamubwiye iki se kandi? Ahubwo se Pasi buriya namubwiye iki? Ahubwo se buriya n'icyo utamubwira? Pasi nambera umugabo. Uwo simari, uwo sinjye. Sawa, ngo uwo si wowe. Oya, ariko nawe barabizi kuri ikirara cyane, iwanyu wararaniranye. Nyahaha. Ntukanshinge. Aha ntabwo nkurusha. Buri wese n'ibye. Ntabwo tugire nkurusha. Tugende. Ahubwo uyu mukobwa Ibindi arimo bizaza aranindira. nyuma. Telefone nimamagara ndetse anigendera. Urabona atari kuba mwiza. Mugira n'akandi ku muntu. Ukansiga. Agusabe kutinda, uzi ko mfite umwanya murekera. Utonde. Nta murumuna wagukoreho rego. Ankoreho mu biki? Mbona ni akantu nyine ntabwo yakodarinze ngo ahite arangiza payment. Mbona yagasitokinze, afata aka kantu ngomba kukamuhamo gift. Ngomba kukamugezaho kabisa. Kamukubisemo gift, ubu ngubu turi gutya. Se nawe rero uracyari wa wundi kabisa. Gutya. Neza neza, umunsi umwe muba murahuye, tahana akanamba, nyuma y'igihe Byafashe icyumweru utanze kimwe. N'akagift. Yamfashe icyumweru kimwe, ubu ngubu do. Ubu ngubu we wana ni muhahi neza neza. Reba ngaho, ngaho reba nahumiza umubwire. Ni neza pe. Harabura ko se ubundi ku munwa adasigaye ibindi kandi ari black. Black, shyiraho gake. Shyiraho nyine. Nta kindi kiburara. Njyewe ndakeka ntanabisoje. Ibintu byo kwinyonzora Rekera, kwawe rero rekera. Nibyo nanga. Tega ushireho rabero. Enda. Ese ko mbaye mwiza none ndapfuye? Jya gutya. Nese ko ari bikeya? Ntabwo ari bike, ariko ushaka kurundaho wowe. Ntabwo ujya ubona ya masireya nimugoroba ukuntu aba asa? Birava ahubwo tugende. Bimuranindira wowe. Ngaho gira wumve ko nanjye hari ibindi. Ewe murekere aho ngaho. Reba ahantu isaha zigeze. Reba uzi n'isaha tugendera. Itonde ariko. Wagira ngo umutware adasa neza. Uya murekere aho ngaho. Ntunshingeho nawe. Si ureba byamfashe icyumweru kugira ngo njyewe uriya mwana mbe mufashe gutya, ahubwo ndabona hari umuntu uri kumpamagara. Neza neza bibaye muhahi mwana. Mbona nitaba n'umukiriya. Umutima mubi. Muvugishe wumve ibyo ari byo. Mwiriwe. Oya, ni ukuvuga ngo iyo yangezeho, ahubwo nari ndi gupanga kuza kuyikuzanira, ahubwo nakekaga ko ubwo bayikugejejeho. Undi muntu dukorana numvaga nari nakamusigiye ngo akakugezeho, ariko ukamubaza wasanga ari mu nzira yo kukugezaho, yabanje kukageza ku bandi. Sawa, murakoze. Sawa. Christian, amushyira ntabwo uramushyira za nkweto ze? Ntabwo za nkweto nabonye ko nzimushyira rero. Ibaze ko amereye nabi. Urabona cya gihe usuze ifite hasi. Inkweto ntabwo nzifite hano, ziri home, hari utuzidodo n'abandi Gerageza mubwiye kujya ubu urumva ukuntu umuntu abushye ni uko ugiye kumugeraho. Yego. Gerageza, nanjye ngiye kuzana ibindi, hari ibyo ngiye kujyana Kacyiru. Gerageza nawe uramukira, hita ugenda aka kanya utagize, ndabizi ko nta wundi muzigo usigaranye. Umuyaga uratinda. Urumva? Ese kuri kunsezera kandi ukomezanyije? Ubu nari nanagusize, twagiye nta Ntacyo, wowe ufata akamoto. Reka nitengera kabisa, ntabwo. Reba, uri kureba n'isaha zigeze. Twagiye. None se ubu Reba uri mu umusatsi. biki? Umusatsi umeze neza, ariko ntubiryamishe gutya, genze bimeze nka gutya. Oya, reba ukuntu umeze gutya mu muhanda. Gutya. Reka nkugirire n'injyusi by'abagabo bawe bakunda. Ziba. Yego. Aha musibe gutinda gusa, noneho nutinda mama arakwereka. Ndarara aho nshaka. Uriya mubyeyi wawe. Ndarara aho nshaka. Uriya mubyeyi namubwiye ko imyaka mfite ntabwo ari iya kirirwa mbwira Ushuke nyine kuri. umenye ko ugitaha iwanyu. Ndetse umushuka. Nyitahe! Nayo iwacu ni ikinangira agakobwa kamureba. Nawe agira umunwa. Kaba kari mu biki? Amaze kongera aha nawe, ariko ndamukunda. Na. Ni murumuna wanjye. Uri murimo murambwira ngo muranyanga n'ukuntu umaze kugira mwiza. Kuraho bino bintu, nta Ese ko nirebyera? Wakwegetse muri telefone yawe. Kuri telefone nta kibazo. Esha adasa n'umutwe. Urasa neza, wakiriwe, ntabwo ko ari byo ubuze ibyo abantu bawe bakunda. Mubwiye ko ari bibi, ubwo nyine byaba bibi, ariko mubwiye ko ari byiza. Ugendere. Agakobwa kanyu ni byanze bigendere. Fades away. It's gonna be scars, tears, and fright for me all the way. How do you think I'm going to spend the rest of my life without you? After our breakup, the only reason I've been constantly smiling is because I know that the minute the smile from my face fades away, it's gonna be scars, tears, and fright for me all the way. Yes, I'm still. Ndabona waramutse. Karibu Premium Nyakanga. Kuko ndabizi ko ufite umugore. Wowe iki? Ngo uzi ko yigeze ne? Anafite n'amakofi meza. Ndabizi ko ufite umugore. Wereka tuguha akazi, ukaza ukigira mu byawe, ukajya mu bagore. Akazi ariko ndagakora uko bikwiye. Kandi urabugize ubwoba. Nta bwoba mfite, ahubwo wowe sinzi ukuri kubihuza iby'akazi n'abagore. Umugore. Ubwo we n'iki se ko mfite umugore? Njye ndabizi, ariko humura ko ni njye nyine ubizi, ntabwo abandi Ubizi, nta babizi. kibazo. Umugore mfite abana babiri. Cyangwa amakuru yabwiwe. Umwe atari uwawe. Ariko ndumva namwe mudakora akazi gusa duhuriyeho, mukora n'akandi. Ariko ikayi niyo wandikamo se? Ni iy'akazi. Ukabivanga n'akazi kacu ukabyica. Ubundi ni Gusa iy'akazi. Gavumenti irabizi.